yahoraga aposting umugore we yamusomye yasomye inda yamugize gute yamukoreye uduki agapati kose kabaye urukundo ubuse urukundo rushobora gutuma utwika umugore wawe ukamutwikana n'uwo mwana wahora gupostinga n'ejo bundi yagiye kwa muganga amaze kubyara yahise apostinga ati mwana wanjye usanze si ugukunda ibaze kuba waravuze ngo umwana ukamu umwana ari bwa kivuka ako kanya ako kanya ari bwa kivuka ugahita wongera ukongeraho amagambo avuga ngo uyu mwana si uwanjye nta minsi ingahe irashira ugahita ukubita nyina ugatwika inzu kugira ngo wice umwana wawe bigaragara ko amakimbirane yatangiye kera ahubwo ubu yarashyizwe mu bikorwa umwana avutse umugabo amaze kubona yuko koko hari ibyo adafite bivuze ngo icyakora iki kirimo ububwa bw'umugabo nari mfite amakuru ko Bowazi buri cyumba agezemo n'urusengero agezemo avuga ko imana bita uwiteka yamubwiye kuzashaka umuzungu w'umunyamerika ufite uruhu rutandukanye n'urwe kandi muremure akanya rudindi ubwo rero yari ahinduye ashatse uwo bita Belize w'umunyarwanda kazi pire umukobwa yasambanyaga mbere yuko ashaka kureba mu buryo bugaragara muri make Bowazi yari ukunda noneho niba uri umugore munini ubyibushye aguha ibyo ushaka byose akagira gute akakurongora Bowazi noneho hari uwo yasabye mu minsi yatambutse ahantu umuvugabutumwa hano hirya gatoya aramubwira ati mpa wenda guha senkati nindangiza ndanakugurira inkoko arangije undi aramubwira ati ntukureshya koko wa Belize bamubuje gushakana Bowazi ariko mwemera ko ababyeyi aribo bahanuzi ba mbere babaho buriya umubyeyi nakubwira ngo uriya muntu ntumushake ukabirengaho ntuhabwe umugisha n'umubyeyi uzamenye ko urwo rugo nubwo wamara imyaka 20 ruzasenyuka abana benshi impamvu uri kubona ingo zisenyuka nta mubyeyi uri guha umugisha umwana we ariko umwana w'umunyabwenge abanza gutetesha umubyeyi kugira ngo azamuhe umugisha iyo amuhaye umugisha urugo rurakomera Karose umeze neza ndashima imana ayiwana wambaye neza ariko rero niko bikunda ikote si ryo wambaye kwa Bowazi wagiye gusaba imbabazi ni ryo kote nari najyanye gusaba imbabazi baranazinyima bazima by'igice ni ryo kote wambaye wagiye gusaba imbabazi kwa Bowazi akimara gukora wajyanye n'umuce najyanye n'umuceri n'umunyamerika mwajyanye n'amafaranga n'akanza akanyenyeri natanze inkwererano ntari natanze n'umunyamerika mwajyanye twajyanye na Charite yaturutse ni nawe nabwe ni genda ugende ndamwinginga ntumbabarire ugende umubwire uti nje kugira ngo mbasure nababonye kuri YouTube mvuye muri Amerika kugira ngo mpabwe karibu yabanje kujyana na madamu kugira ngo bajye kuncira inzira mbona uko mpinjira mpageze rero ubona uko ujya gusaba imbabazi narageze se sha bampaye izo ku munwa barakubabaje sha nawe urabizi ko ubabaje Karose bitoro oya ntabwo ibyo byoroha Karose imbabarira witangira kubizana hakiri kare ukuri jyewe nkugira kure akanwa kanjye kavuga uko ngubabaje Karose nibigira gute ntabwo bimugwa neza izi ni ingaruka se ni ingaruka zo kumbabaza no kujyana muri Maisha ariko hano turi kumwe n'umuntu witwa Maisha Entertainment turi kumwe reka tubanze tunamubaze mubaze ibibazo bazi mubaze niba akomeye urabarataka muzi kubaza muraho neza muraho urakomeye cyane rwose ndakona mu gakote keza ka karyo ubwo n'ubururu niki akangaka n'ubururu kugashati keza kakwegereye akangaka n'agasimora
agasimoro kari kuta yawe ngo kwitukeza kwawe rwose gahanaguye aka ngaka niko bimeze kaba turi muri gitsemane aho ngaho mukansha kugira ngo tuganire ingingo zitandukanye ndi kumwe na mugenzi wanjye turi kumwe hano yego aho ejo twaje kumenya yuko amakuru hari uwitwa Boaz nemwe mufitanye ikibazo ngese ni umunsi ngo gidateze kuzashira ah umugore yavuze yuko atazambabarira ye ngo rero ndibaza nsabye imbabaza bakanjyana muri ribu yarasoje cya kintu kivuga yuko kuko ari yavuze ngo sinzakarosi sinzakababarira ka karosi ka karosi sinzakababarira yagushyize mu buke aravuga ngo towa ikindi ni umusazi jana ku ijana iraguteganyirijwe karosi kwagiye uri mu bantu bakoze ibiganiro byinshi kuko naba bageni kugira ngo bajye muri ribu bari bababaye ntago bagiye gukina ni ihohoterwa ni yica rubozo we karosi wari wabakoreye urumva kubera urugo rwabo none babateye n'umwako ukuri nuko kuri kuranyagirwa ikinyoma kikugamijwe ariko kuri gutsinda ikinyoma Carlos ni cyake kintu cyatumye ukora ibiganiro muri kirya gihe uvuga ko iyi couple itaberanye uvuga ko iyi couple ubukwe bwabo budakwiriye no kuba ntekeza ko aricyo cyari kiri mu byatumye bajya gukoriga kurerimba ongeraho ngo ibiganiro bikoraga na saa 7 na saa 9 z'ijoro amurikiwe ni torosho amanywa n'ijoro impamvu nuko jewe nabonaga abagabo nka Boaz ndabaza byanze bikunze Boaz ntabwo uri ari we mukobwa wa mbere yarasabye urukundo kabiri kano warugiye kuvuga kare gacicishije ariko hari kukavuga nawe urabyumva nyine iyo wagize gutyo hari ukuntu bakoshuta kibari mu rwanda gutyo bakoshuta oya koroda tegera gutyo eh oya oya wanya technique deal ngo ni technique deal so ubwo rero ikindi nari mfite amakuru ko Boaz buri cyumba agezemo n'urusengero agezemo avuga ko Imana bitu witeka yamubwiye kuzashaka umuzungu w'umunyamerika ufite uruhu rutandukanye n'urwe kandi muremure akanyarudindi ngo rero yarahinduye yashatse uwo bita Belize w'umunyarwanda kazi pire ubwo rero bisobanutse ko nari maze kumenya andi makuru yuko Belize kandi amusura bagakora tekinike nuko aho ngaho noneho uri mu bantu bazanye ibiganiro bavuga ko Belize azanyinda ndumwe mu bantu babiza uravuga impamvu yabyo Belize yari yameza ngaho impamvu niwe wayimuteye doro wateye na Belize nagaraga ariko ni numugore mwiza yari numukobwa mwiza cyane pe ahubwo nuko tutarahagera reka tugende uzuko inzu ya Boaz atuyemo ari Ezekiel yari atuyemo none mu buryo buhari ikigaragara njyewe navuze ko azanye inda kuko nari numvise ikiganiro yikoreye kwavuze ko bamupimye bakamumaramo amaraso ngendeye kuri icyo rero sanga kuko nari nzi idini rya DPR uburyo ripima abageni nanjye wanjye bamupimye sanga kuvuga ngo bampimye ngo banatwara amaraso menshi sangamo icyo kintu ko atari harimo no ku ashobora kuba wenda barakekaga ko ayifite ese Karo amakuru yuko Belize yasuraga Boaz batarashakana bagakora inshinjwe wayakuye nayakuye kuri Boaz ahanga nicaye cyagiye turi kumwe cyagiye asa no byibwe mwari musa muganire n'iby'umuryango eh twari nyine twagiye twabonanya rimwe bari bamukoresha cyana ni wawe turya kaboko ahita nambwira yanaje wanje turya kaboko aza no mu cyumba kiwawe arangije arambwira ati jyewe umugore wanjye agukunda kuba umusheri wanjye ntubizi n'ubyibwe ngo rero mu buryo bumwe Belize ndetse n'uwo Boaz amakuru ye naje guhita nyamenya konese nkunda kuvugana na Boaz cyane n'umugore ubwo rero mpita amenya amakuru sanga ibyo baplika kuri mikuri kamera sibyo biri inyuma mu baturage amakuru ya Boaz arazwi ndetse arana n'abakobwa yarongoraga yasambanye Carlos ya turi kuvuga ukuri mbye babaye mu bakobwa yasambanyaga mu bakobwa yasambanyaga mbere yuko ashaka kuri mu buryo bugaragara muri make Boaz yari abagore no niba uri umugore munini ubyibushye
sha aguha ibyo ushaka byose akagira gute akakurongora Boazi Boazi nanubu se yarashatse umugore cyangwa ibyo ahubwo ubunono birakazi Jahano iwacu hano epfo mu gashyashya ho naho ndewe ubusamanye bwo bwarazamu ewe mana we nibaje hano epfo makuru arahari karo makuru tuzanye kateye ubwoba mbabarire ndanabafite yasamanyije se baramwima none ari uwo yasabye mu minsi yatambutse ahantu umuvuga butumwa hano hirya gatoya aramubwira ati mpa wenda guha senkati nindangiza ndanakugurira inkoko arangije undi aramubwira ati ntukureshya koko ati ubukoko si nawe koko kuko ni ikidamu kandi yarashatse umugore afite umugore mu minsi ishize njye tumanuka hepfo aha naje hano mu gashyashya ruguru hariya kwa Kazungu aha kumuhanda kuri uno muhanda w'amabuye mpagaze mbona manukanye n'umukobwa yari aramukuye mu cyumba cy'amasengesho amuzana hano mu rugo rwe hano hirya munini amuzanye noneho amumanukana amufashe ukuboko niba bari bagiye he ari kumwe n'umugore we ariko uwo yari afashe ukuboko ni umukobwa uwo mukobwa ni ikigaragara ko umugore ntiyavugaga we yari anabizi mu buryo bundi none se umugore waje kubaka ibyo wabimubwira nimubwiye ngo umugore wa Boazi arabizi ko Boazi asambana atabimenya se ubundi arabiyobewe ko bavuga ko n'umugore wasambana umugore abagore niba utafashe umugore ibyo byo ntiwabivuga kuko ntiwapfa kubona umugore uri mugenda hehetwa mu nzira ariko umugabo wowe uramubona byanze bikunze Boazi arafite ibintu bibiri bibi kandi cya mbere ni umuntu ubona abagore akamira amaritiro ni umuntu ukoresha ubuhanuzi agatereta umugore kandi akamwangisha umugabo wundi wiwe afite ni umuntu ufite ikintu bita guhita yangisha niba ufite sheri araza akakwangisha sheri wawe akakubwira ngo Imana iravuze ngo uriya si uwawe Boazi ibyo arabikora icyo birahari dufite n'amakuru ejo ndaza kuguhamagara hari umuntu ugiye kuza ari muri groupe iteye ubwoba y'abantu batandukanye abagore n'abagabo n'abakobwa bakoresheje ubuhanuzi ubwo rero iyo groupe iri hano n'iy'abiyita abavuga butumwa n'abahanuzi bakomeye bamwe banayobora ibyumba hano za katabaro n'ahandi kuri urumva ko ni ikintu gikomeye yego turiya gihe ukoze ibiganiro byagenze bite kugira ngo ufate umugore wawe ufate imiceri ufate amafaranga ufate abanyamerika ujye gusaba imbabazi kwa Boazi nk'ugiye gusaba umugeni njyewe nabonaga ruriya rugo aribwo rugitangira kubakwa ndavuga ni nanishese ngira ngo icyo gihe urabizi ko byari mu buzima bwiza ndavuga ni reka ngende wenda Boazi nimuvuga nabi araza kubona abaterankunga kuko ndabizi iyo uvuze nabi umuntu abenshi b'aba diaspora bahita baza birukanka kugira ngo noneho bakwemeze ntabwo wabikoze umukunzi njye nabikoze mukunzi icyitonderwa iyo ntamukunda sinari kuntikiwe ngo nirirwe nafunze umusozi umukunda niwe ari kujya kumumenesa ngo ujye kumwandarika kuri ahubwo biranakoze byatumye n'umuryango w'umukunda kuko urabizi ko ubukwe bwiwe muri kontorore yiwe umuntu manager we yaramubwiye ngo ubwire so uramufite ntazataha ubukwe ubwire so bukwe nawe ubwe ubwire umukobwa we nawe abwire so bukwe ntazataha ubukwe turahita abanyamakuru kuko uzwi barahita bakora inkuru bavuga ko Boazi atigeze se ataha ubukwe na sebukwe atatashye ubukwe abantu barabona ko famiye isigaye yonyine mugiye kubaho muri nk'imfubyi baraza kubatwerera ndagira ngo nkubwire ngo Boazi yahuye na manager mwiza gahunda yo kutaza mu bukwe k'umukobwa nibo babishatse cyangwa ni ukuvuga ngo ni sikiributi yabo oya ntago ni konteti nyumva njye mbifitiye amakuru ni ibyapanzwe ababyeyi b'abagore nibo baje ariko icyo bita abasaza byaranzwe kandi uzi ko koko twese dukora inkuru mu nkuru ziravuga ko ubukwe butigeze butahwa n'amafamiye
afamiye z'umukobwa ntiza aribwo nabazaga mu kigano nkavuga nti wavuze kuzajya muri convention ari huzakorera ubukwe uvuga kuzajyana umugore wawe mu ndege nabazabatashye ubukwe nirakoromboka ku muhima ukaba ari hujyana umugore muri mitsingi ubyibukano wanditse pirimusi muri ndavuga nti iyo basi ADEPR iza kuguha asare yabo ukaba ari hukorera wamurwanyije kwa kubukwe bwabereye mu kabare none wabuvuze ngo Imana iravuze icyambere Bowazi si umuhanuzi n'umuntu witigisa akagira gutya agahita kubwira ibintu none iniba Bowazi ari umuhanuzi gutashobora kubwira umuntu ngo Imana ikurindiye abana kandi uyu muntu nta mwana n'umwe arabya haruwe yabihanuriye se bake ndabafite azabyara bari munda mu irinze abana barinze kurogwa Imana sinjije ngo itanduka iba yavanga imintu ngo mite mfata wenda mfate damuntu mite mvuga ngo Imana ikurindiye abana batatu nta n'umwe urabya ururimi rwaranyereye nta kunyerera ahubwo ni tekinike y'ubuhanuzi bwo kwiba ibyo tubivuga ububizi ko abamwe babishwe nabwo ndavuga ubuhanuzi bahita batangira batura urakanyeshyari ariko ishyari ryanjye riragaragaye rya shyari banshinjaga riragaragaye buretse tugenda ukoze ikiganiro ati nta kuntu waba uri umukozi w'Imana ngo ukorere ubukwe mu kabari abamitsinge bamipirimusi abaki noneho umwe wavuze ko ari mu bukorere mu ndege n'imodoka yari muri imbere n'imwe ageze ku muhima ibirara bitisha abyina ndomboro ayibyiniramo hariya amavideo sinya afite zinonohereje nkoko uko yari yazinzaniye ndangije ibintu byinshi ndebye ibyo bintu umuntu wavuze ko ari bukoreshejwe muri convention negeranye ibyo bintu byose urabizi ko nge ntashyizeho ubukwe nahise mfata video mpita nkubita nge ndakubita nta mikino uramusenya ndavuga nti kitonderwa umuntu wambitse ingofero niso umuntu umugore we yambitse ingofero niso ese umuntu wahawe wambitswe ingofero n'umugore wawe nako wambitse ingofero niso w'umukobwa kuki imiryango yahisigira nkoresha rya jambo yari yivugiye hano yicaye avuga ngo kwa sebukwe bari kumwita ngo akantuze ngo agafunde ndavuga ni gute niba so ubukwe byanze gutabuka mu muryango ikabyanga bivuze ngo uru rugo ntiruzubakwa urugo ruheshwa umugisha n'ababyeyi bakurikira ikiganiro babikurikirane mitanzanamo Serena mitanzanamo ntuze ndavuga ni basi yuza kuvuga ngo va kuri convention mitanzanani inzu ya Serena ndavuga ni basi yuza kuzana isari ukaba ari kujya gukora karo reka tujye ku kintu uvuze gikomeye yego wanavuze ati urugo rudashyigikiwe n'ababyeyi ntabwo ruzakomera ndavuga nti uyu munsi uri kugaragariza abantu ntindebere ko umuryamye mu gituza ikigaragara ko ubukwe mwaburiye mbere ni nuko bigaragara ko we nturi n'umugeni ntagaragaza ko ari umugeni birasa naho mumenyeranye nigihe mwari mwafashe ya video ndakagarura muranze noneho ni nawe wari wagiye kubabaza ndangije mpita mvuga nti biragaragara ko nta bugeni mwari mufite n'ubundi mwari umugore n'umugabo wavuze ko ngo babyutse batananiwe uko yabaye tujya gukora ikiganiro uravuga ngo babyutse batananiwe bari basanzwe baziranye ndangije washaka ko bananirwa ikintu ariko urazi kugira ngo maze murara mwiruka inzu kugira ikibazo ubwo wigeze ubatwerera ntabatwerera sinajyanye ibiguzi kugira ngo njye gusaba imbabazi ibaze ikintu Karosi yashingiyeho avuga ngo aba bantu ngo basanzwe baziranye ubukwe bwarabaye bukeye bwaho tujya gukora ikiganiro avuga ngo muri kubona ngo muri kamera ngo ntago bananiwe ntago bari bananiwe kandi bavuze ko none se ntibaraye biruka inzu noneho natangaye numvise ngo ejo bundi kuri zaburi nshya bahise bavuga ngo ngo iryo joro ngo byarananiye ngo byaratunaniye
ngo twamaze iminsi ngo namujyaga kumukora ngo akiruka ngo nanjye nkiruka ngo ubwo rero ngo birangije ngo twarinze kwiyambaza abakuze kandi iryo joro yatubwiye hahiye babyutse batananiwe babyutse aca mujye mubyera wewe muri video warabibonaga ubundi sinashatse se mujye mubyihore Karosi we nukaje dusetsa uravuga ati bimeze gutya abantu bagutera amabuye ni kiye kintu cyatumye ufata umwanya wawe ukajya gusemba bazi Karosi nge nafashe umwanya wanjye kugira ngo na inkuru zihagarare uziko mvuze inkuru zase zihagarara ariko buretse mbere utavuga hari ikiganiro umugore yakoze ndatekereza ari kuri Big Town avuga ati ka Karosi sinzigera nkababarira Ati nawe namenya ko Sheri mwavuganye utambwiye hazashya ahita yongeraho ijambo rivuga ngo nago nari nkazi icyakoraho nkaboneye yewe nabonye nta kintu gafite nashyizeho towa n'umusazi ijana kwijana ariko yari afite ishingiro ahita anyica burundu ngo rero wishe Karosi uko umwishe wowe uhita upfa niko bijya biba muvumo sinamuvumye ariko iyo mvumyira kuvuma nese Karo akimara kuvuga ibyo nibyo byatumye gusaba imbabazi ntabwo gese icyo ahubwo nabonye itangazamakuru ko rirushaho kugukubita njye urabona yo wibere urugo rwanjye aho ruri ntacyo rutwaye nararebye nk'umuntu umaze imyaka igera muri 7 nubatse sangwa nibwo agitangira urugo ndavugane yewe nk'umukristo reka njye ku ndangiza zino ntambara ndemera abantegeka ibyo gukora ngeze ahantu hakomeye umuntu Prezile yaje mu gusaba imbabazi gute mana yanjye Prezile mubabazi yaje gute yaje kubwitegeko ry'umugore n'umugabo ariko cyane cyane umugore kuko niwe wavuze ati muhamagare ati ntihagira ikindi kinyama ntihagira indi kamera izamo hano ati Karosi yaransebeje urabizi ko ntigeze musebereza kuri zaburi nshya ati ubwo rero hagomba kuza umuntu bita Prezile akaba ari utera ati Karosi akadusaba imbabazi ati si yose ireba noneho umugabo we asa n'uworoshya arangije umugore ati hoya noneho ntibibaho ubwo niba ataje tubyihorere none umugabo arahita abyuririraho ahita avuga ati nyine bibe ati niko bimeze wumva turategereza kugira ngo dutegereje imana birangije nibwo bahise bagira Prezile yaje bahita bazana Prezile yaje nk'umasasitafi umugore nta kazi yagiyemo ibintu bimeze nabi nageze nubwo mwohereza aragenda ariko ngumiza kumutesha umutwe ndinda no kumutuka Prezile ageze ndamubwana ari jyewe nawe biragaragara umugabo uwo ariwe kubera iki kugira ngo mpabwe imbabazi umugore aza atabishaka ariko aravuga ati ariko kuki uri kunsuzuguza abo bantu ubundi mupanga ibiki wabaretse bakajya kukurega ntisheri n'imbabarira iki kintu kirangire barahiriwe na Charity bari bavuze ko bajya kukurega icyo gihe urabizi ko keretse kubivuga cyagiye muri cya kiganiro bantukamo ariko ntabwo bari bavuze ko bari bujye kundega ariko mpageze baransuzuguye ndeba iyo saro bari kunsuzuguriramo ndeba intebe bafite ndeba wenda nanjye saro uburyo yari imeze namwani bowa w'intera ubwoba ngo we ngo jyewe ngo ntuzi icyo ndi cyo ariko icyo uri cyo gishobora kukuge usiga ushobora kuba wari ufite icyo uri cyo ukaza kuba kuri ko arabikubwira arambwa ngo uzi icyo ndi cyo aragusuzugura pe aransuzugura n'umugore ahita nzanira umutobe uhiye umutobe uhiye niwe yakuzeni bita kabongotse niwe yakuzeni arawunzani warawunyweye se nasomyeho numva n'urwagwa mpita nkureka wari urwagwa rwa danje ahubwo iyo nza kugumaho nari gusinda nkapfa nawabyibuke bowaze arawukuzanira aba arawumpaye warawutimbura
urumva ndavuga nti urananiye ati rero nyine ati banza n'ubushera nabwo bwahiye ndavuga nti oya kambere iraje muricaye na madamu wawe Brezil anyuza hasi ese wowe karo ubuzima bwawe wowe ko numva bwabaye bubi kuki waje gusenya urugo rw'abana Brezil nta buhinge iyo inyamaswa itakona yego ndangije rero ndemera mbimbwa pe nareme ndarambarara ndavuga ntibyanze bikunze ibyo bantegeka byose ndabikora bantegeka gusama yarantegetse yewe banamwatse amajwi ngo kuko rena madamu yari ibagiwe receiver nanjye nari bugifata icyo kiganiro namwinginze ntumbabare nanjye fata ikiganiro arangije wibaze yuko cameraman we anabyumve ndabagaye yanyibye memory card yanjiga 62 urabizi narayigiraga arangije ahita yiba arayitwara kugira ngo ntabone uko mfata ikiganiro arayitwara yarayibye n'ubuhamagare madamu mubaze yazizanye ari memory card 2:20:62 arangije rero tipe muntu uzemo cameraman wahita ntwara njiga usabye imbabazi wigeze mbwa ndasaba imbabazi ndarambarara ndisobanura vugaho ubuzima bwaturutse abona intwaro yo kuhansenyesha uwo bita Brezil ahita abwira Bowazi ati curanga n'ibyo atazi kuko nubwo amvaga ngo ngafite kitari yakubitaga ibyo atazi apfaga kurundaho nta nota ntaki ndavuga afata sentitizeri apfa yari afite kitari agira na sentitizeri abirambika wati curanga Brezil ni umuhanga ashatse kukuzamura ni umuntu ugukorera utuntu n'utundi ku buryo uwo ari wese akugirira amarangamutima cyakora icyo cyo nakimubonyeho abishaka yagukiza arabikoze birabaye arangije aransenya waramwubaka ndatanze ngo ni amahoro bageze abantu ba diaspora b'inshuti zanjye barambwira baturimbwa ndababwira bati twabibonye yuko uri umugome baturimbwa agiye gusebya Bowazi ati biriya bintu ati uba utarakoze ukuri ntiwari kwemera ko bakugira kuriya rero kirazira gutera umugeri ku muhunda w'icumi urabyakira urataka urugendo rwo kujya kuri ribu rwakozwe na Bowazi n'umugore we bagiye kurega karosi byaturutse mana yanjye nagiye kumva cyakora ndashimira ubuyobozi bwa ribu nagiye kumva barampamagaye bampamagaye nditaba mageza nsanga Bowazi n'umugore we bicaye muri ribu bameze batyo bazanye ibirego bitagira ingano banabyanditse Bowazi n'umucuyi ntimuzamubone yisetsa kuriya yirirwa ngo yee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  sha n'umugome Bowazi n'umucuyi reka imana ijye ihana abantu bavuga ngo tu oya vuga ngo tu simuvumye oya ntabwo uramuvumye vuga ngo tu ubundi umuntu arivumisha n'umugome Bowazi ibintu yankoreye kuri ribu nasabye imbabazi napfukamanze natanze ayanjye nagize gute namusuye urugo niriwe niriweyo nkirirwa n'inzara yanyishe ndangije rotipe nsanga yicaye n'umugore we banditse reka banditse kuri ribu ati yadusenyeye urugo Bowazi ati umugore wanjye agiye gusohoka urugo yahukane urugo rwanjye rusenywe na Karosi Karosi yasenyeye umuryango Karosi yantukiye ma data Karosi yantukiye data bukwe yewe mana we Karosi yatwangishije abantu Karosi atumye inzara itwica Karosi biki n'ibiki yewe we yema mana arangije abafashe ibiganiro abarabizanye ati dore hano yavuze ko twari indaya umugore ati nta foto nta cyabaye ati twereka aho twasambaniraga arangije azana uduki abagiye mu biganiro yo kabyarigiza n'akantu kamwe kakagukiza ibizanye
rya jambo yanyise umusazi ijana ku ijana nshyizeho to iryo rya twikiriye ibyaha byose barambwira tutambutse ikirego ati niko wa mugore we wamunyagasuzuguru wowe usuzugura umuntu w'umugabo ukagera ku rwego rwo kwita umuntu umusazi ukamushyiraho to wa burundu ukamwica ati warangiza ukaza no kumurega koko yaranaje iwawe akagusaba imbabazi ati zana ibyo biganiro gututseho nari nagifashe rero burya no kwikorana akaganiro ni byiza naho igihe ugafata abonye byakomeye ugahita ugakuraho cyakwanda nashimira namwe wenda keretse samu gakire keretse gakire niwe wahise afata ikimbambisha abaracyohereje yewe we umuriba barakikanza asanga ahandi navuze nka byadanje narakaye ndi gusubiza nabonye nanjye banyise umusazi vuga ntiyari indaya baracyohereje kuri ribu bahise bamuhamagara ati duhe iyo rike abayihaye Bowazi Bowazi nawe abayihaye ribu yewe we ariko abandi bose uribuka ko twe twabivanyeho shamba ndakubiswa icyakora nkizwa na rya jambo kuri Big Town ntibari bagikuraho muri bakanzaza kucyumva cya kiganiro cy'umugore wa Bowazi kiba ariyo ntwaro yo kunkiza ya mana dusenga ibinyijije ubundi nanjye nari ngiye mu munyururu Bowazi yari kuryanya nari ngiye mu munyururu n'umugore we ndavuga nti Bowa ukinnye n'Imana kuko njye ubwanjye buriya kugucira bugufi nkasaba imbabazi byari bitumye Imana inyishimira niba rero Uwiteka anyishimira iki kintu uzakibona uransebeje nawe izagusebya none se ubu ntiyasebye birabaye birarangiye ibyo kuvugana kuri Bowazi birarangiye Ezekiyeli bagiye gusaba imbabazi Ezekiyeli uribuka ajyaho bakamutimba bakamusohora bamwirukanka umugore ntiyamwirukanka nyinduru zikavuga ko n'ubwo uvuga ngo Bowazi ni umugome Bowazi ni oya reba uburyo bamwiruka wari uhari bamwirukankana bamwirukankanye igitondo aragaruka ati karo njyewe sinajyayo bari banyishe umugore yaranyishe ntisubirayo kabyarawe usaba imbabazi batatu ujyana kuturega n'ibiki n'ibiki uribuka ko twamujyanye ku ngufu nabwo abanje agezemo hagati aranga ageze hagati mu kiganiro aranga ahageze abantu barabikurikiye babona n'umugore wa Bowazi byavugaga abantu ngo muri yakinyo kandi iriya mbyinira irakagaragaza aka video karacyahari karacyahari umugore wa Bowazi bigera ku rwego ava mu kiganiro ati nimunsokere n'umuntu aratwirukana ati nimunsokere n'umuntu twirukana abantu barabyanditse muri commentaire ati wa mugore bugira gasuzugo bahise bavuga turi urugo rurimo umuriro ati rero uburyo uri kubwira abagabo baje iwawe aribwo ugikora ubukwe abantu barabimugaye nyamara abantu barareba babyibuke abantu baze gusubira mu biganiro babirebe abantu barabibona reka twinjire ku nkuru inkuru yo gushya kwa Bowazi inkuru yo gutwika yo ya Bowazi gutwika umugore ni inkuru wakiriye gute Karosi ni inkuru wamenye gute njyewe rero irankuru nayakiriye nk'ishyano riguye ariko ritarenze ku Imana burya ijambo ry'Imana riravuga muri Zaburi ya 50 avuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mwanye nawe ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana byanze bikunze Bowazi nari maze kumenya amakuru ye yari yarankubise ku munwa arancecekesha ariko mu minsi mike nari maze gufata amakuru ye y'imyitwarire ye igayitse mu bagore ndetse iranakomeye hepfo hari amadamu akorera hari aho biranakomeye Bowazi ni Bowazi none hafi urabona ko yanahaguze Salon de Coiffure hano hepfo hari ahariya neza ni ukuvuga ngo birakazi yari amaze kugaragaza imbuto ziteye ubwoba telefone y'umukobwa wo muri Salon de Coiffure amakuru yafite ayo nta ndafata neza ariko birakazi Bowazi ubwo rero uyu munsi barimo baranampamagara ngo bampe ibiganiro ariko mu buryo bugaragara njyewe ndabona nahise mvuga nti Imana iramwanitse
kuko byanze bikunze nubwo ari kwa ngo ni satani nta satani yagiye muri ibi bintu ni imana yashatse kwitsa no kugaragaza kuko iza gushyigikira icyaha cy'uno mugabo wacaga inyuma w'umugore we ntabwo iyi imana ari kwibitwa uwiteka niba abantu bose bari bamaze kuvuga bati uyu niba imana Bowazi asenga uyu pasiteri unywa inzoga ugira gutya urumva bikaba byari bimaze kuba iyi imana iza guceceka uwo ari we wese ntiyari kuyikurikira rero niyo mpamvu imana ibi bintu byabaye yagira ngo igaragaze abo bantu bihishiye muri kamera bazana hano ku musozi Prezida yabozaga ku misozi yabonaga babibagiweho gato yahitaga bazana ati jya guhanurira igihugu jya guhanurira abanyarwanda jya gusengera abadiyasipora gira gutya na gutya akaburiza ibiti yarangiza abadiyasipora rero wawe Prezida bamwubaha kubi iyo babibonaga bahitaga bavuga bati ibintu ni aha ngaho ubwo atagaciro naka rero naho ngaho byapfiriye imana ihita izana yigaragaza ukuri kwayo bivuga ngo rero kugira ngo biriya byose bibe umuntu w'umugabo uhora apostinga buri kamwe ko yahoraga apostinga umugore we yamusomye yasomye inda yamugize gute yamukoreye uduki agapati kose kabaye urukundo ubu si urukundo rushobora gutuma utwika umugore wawe ukamutwikana n'uwo mwana wahoraga upostinga n'ejo bundi yagiye kwa muganga amaze kubyara yahise apostinga ati mwana wanjye usanze si ugukunda kuko yabahaye n'amafaranga ururabo ntabwo sitatu wayibonye arangije ahita avuga ati ati abantu bose bumva bakunda Bowazi ati ubu sinyira umusore ndabyaye noneho ubu turungutse ati ni ukuri abankunda ntibamfasha maze nkorere umunsi mukuru mugurira umubyeyi igikoma ahita anashimira muri sitati ye yahise ashimira ngo abantu barimo bamuha ibikoma ibaze kuba waravuze ngo umwana umwana ari bwa kivuka ako kanya ari bwa kivuka ugahita wongera ukongeraho amagambo avuga ngo uyu mwana si uwanjye nta minsi ingahe irashira ugahita ukubita nyina ugatwika inzu kugira ngo wice umwana wawe urumva icyo kintu wowe kugira ngo utwike umwana wawe ndavugaga ko ukunda n'umugore ese urukundo ni iki ese nk'umuntu niba nta mibanire mibi Bowazi yari afitanye n'uriya mutipe n'uriya mugore we ubundi ibyo bintu byakagenda gute ni ukuvuga ngo gicyo numva nishimira nshaka iki kintu ntabwo ari ikintu cyiza cy'uko uriya mugore nta rukundo Bowazi yari afitiye uriya mugore we oya karo nta rukundo rwiza umuntu ukunda mu rugo habamo icyo bita kwihanganirana iyo utihanganiye uwo washatse ntiwihanganire uwo ntiyananiwe kumutwika ari umugeni ajya gutwika umugore usibye ko umugore nta mugore n'umwe nubwo waba wamutemye nta mugore n'umwe wishyira umugabo we hanze ngo avuge ngo umugabo yanemye ntibibaho niyo waba wamukubise amaso yabyimye arakubwira ati nayarwaye rero bino byose umugore yavuze ngo ibiki n'ibiki yahishiraga umugabo we kugira ngo adafungwa badata ikuzo kuko barasezeranye ibibi by'umugabo umugore yarabyishimiye yarabyihanganiye nk'uko umugabo twe abagabo kwihangana biragora niyo mpamvu we yahise yapurika kugira nabi ariko umugore we ntapfa gukora ibyo bivuga ngo Bowazi kiriya cyagaragaje uwo ari we uriya niwe Bowazi rero naho ibyo yaberekaga kuri kamera ntabwo byari byo ahubwo Bowazi dore n'uriya uriya niwe Bowazi uyu babonye abantu bahurura hariya utwika umugore n'umwana yego uwo niwe Bowazi naho uriya witaga pasiteri n'undi muntu wiyoberanyaga dore Bowazi n'uriya nibagenda basenge urumva ngo nibagenda basenge uriya niwe Bowazi naho nimubona umuntu akwihishiriye mu nsengero buriya na Elize uriya wabonye uriya wavugaga ati riranyisha ati na cyagiye naraguhobeye numva naheramo uriya niwe Elize ndabishaka urumva ngo ndabishaka uriya niwe Elize tubona ku gatuti no kugutitira ngo iravuze ntabwo ari bo ahubwo do bariya ni bo ni kubona
umvasha baba asinze abasinze bamwe ka gatobe ka bawazi oya ngo banywa ntuze ariyo bita bazoka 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 niyo ntuze bawazi yanywaga ni icyuma urumva bari abatipe babatimbuye kandi Boaz aramaze kugira amafaranga mwana yaramaze kugira amafaranga ku buryo ifaranga niryo rikuyobora ibyo gukora ifaranga niryo rikubwira ngo nyura kuri make arenzwe kubera amafaranga ya diaspora ni note za ba diaspora kuko abavuye ku banyamatiku basigaye kuri Boaz ubikora yicecekeye ariko iramwanitse imurengeze wa za banyamatiku none urazi kwitwa ko kwica ko wagambiriye kwica warugiye wagerageje kubishyira mu bikorwa bigapfuba ha kiriya kintu ni danje urumva ubundi abandi banditswe n'ubusambanyi bafatanye n'indaya abandi bagira gute ariko we yamwanitse noneho yaragiye kwica bibiri yavuga ngo kwihangana kwanyu kwihangana gutera kunesha gute uri umuhanuzi uzwi uri umukozi w'Imana nka Boaz ubirimbura bikarimbuka usibye ko nge nta nibyo nzi yarimbuye yagiye kwa Ezekiel bamusohora mu cyumba cy'amasengesho baramwirukana bamubonyeho ubusambanyi kubera ubusambanyi dore hari yaciye iminsi itagera mu cyumweru yarafashe umukobwa mu bonyobora aramubwira ati bakwangishije abafiyanse bawe babiri aramubwira ati tujyana ahantu ngusengere ati njyana huba ngusengere ati noneho nkwereke rero aramubwira ati we ni biki navuga byinshi nta minsi ingahe yari ishize ndamubwira nti wibeshye muribeshya namwe arakwanika amakuru ye nari maze nari aza kugusengera agahita asoza fe we Boaz ajya kukusengera yarangiza hava nakurongoye uri kumva ni amakuru dufite urumva ikindi aba bose buretse ndaje mu minsi iri imbere ndakwere ntuzi ko njya nkoresha operation nukuzana ndaje nkwereke ikipe ye yose ngiye kuyishyira hasi urumva cyakora umwe niwe wabinyumfuyemo nawe yaza kugumamo ese karo uyu muhanuzi wahanure Boaz ku mwana ataruwe nicyo umuvuga ariko uyu muhanuzi ibi bintu bibajijisha bagira ngo basasire imibanire iki kibaye babyite ko ari abahanuzi babikoze ariko nta muhanuzi n'umwe wigeze ahanurira Boaz kuriya mwana ataruwe ahubwo bashatse kubeshya baba diaspora ngo batange impamvu zitumye habaho ishya rya hari ahantu ariko ni amakimbirane yarabaye hagati y'umugore n'umugabo kubw'ibyo baziranyeho by'ubusambanyi bwabo bahishi babigira ibanga kuko byahise bijyamo n'ababajwe n'ugiye kuzajya mu maboko ya riba agafungwa azira yuko yavuze yuko umusore umwe muri abo bari baturanye ngo ari we ngo wabwiye umugabo kuko murabyumva kwa abaturage babisobanura nako umugore yavuze ko ngo yabwiye umugabo ngo umugabo amakimbirane yaturutse ngo kuko ngo hari umusore basambana ngo nabwo ya uwo mugabo yabibwiwe n'undi musore babanaga n'uwo musore ariko nta nduri ivugira ubusa uyu mugore yabasambana n'uyu musore none se yajyaga kubivuga bivugira iki none se wibwiye ko umuntu azajya kuvuga atavuze atabafite impamvu buriya abaturanyi babyarana abana ariko umugore aravuga ati nge ntasambana n'uyu musore maze icyumweru ibyumweru bibiri mbyaye ntaranakomera ubuse usibye ko bitavugwa mu bihugu bitari iki cy'u Rwanda iyo umuntu amaze ntawumara kubyara akimara kubyara agahita aryamana n'umuntu ubuse atari icyo ibyumweru bibiri ntabwo ari impamvu ubuse ni urugero aba bakunze gukorera sezariyene hari icyaba yangiritseho kuba yabyaye se bisobanuye ko atagirirana kuba yabyaye ntabwo bisobanuye ko atagirirana mujye mumbabarira aho yonnye ihoramo cyakora dushima imana ko ntawamufashe si byo se wese karo none Boaz twere kumuburemingo amakimbirane aturuka ku bantu babiri umugore n'umugabo maze imyaka icumi iruzura ejo bundi nubatse hari inzira nyinshi iryo mbivuga nk'ubizi mwaba bakire mwaba bakene
jemja inshure eshatu urabizi nebyiri zavemo ni gatanu iyo maze kugera ku rugo rugero ubu ntiwambeshye ibyingo rero urugo usanze barwana okay barac abantu ahita yihanagura amarira ati haleluya Yesu ashimwe mwarangiza murangije abashyitsi bagiye ugahita umubwira ati dusubire hamwe twari turi rero harya wambwiraga ngo iki ibi bintu ze kumva ko wabeshya umuntu utarubaka ariko uwubatse uwo ari we wese icyo wamubeshya bakibona niba umuntu none ibaza umwana wa mbere araryoha nimujye kubeshya njyewe baramubyaye nkajya numva nta naho najya nkajya mpora nkareba nkavuga ni uyu n'uwanjye koko umwana wa mbere umwana wa mbere aryoha kubi niyo mpamvu ubu buzima ibyo bari kubeshya abantu nibaceceke niba byaranavuzwe ko uwo mwana atari uwe umugabo yari abizi yuko iyo nda atariye ubwo byahereye ku nda ntabwo umwana wavutse wahita uvuga ngo umwana si uwanjye ubwo byahereye ku nda birinda ahubwo ubwo umwana avuka wenda Bowazi ahita abona yuko isura wenda hari akantu kaburaho ariko umugore mu kiganiro yagiranye na Ndahiro yaravuga ngo umwana ngo none se ngo ubundi ngo sheri ngo nsina ngo namubwiye sheri ngo none se sheri ngo ntiwavugaga ko umwana musa ngo niba mvuga ko atari uwayo ngo wategereje kuzabimenya ngo wategereje kuzabimenya bigaragara ko amakimbirane yatangiye kera ahubwo ubu yarashyizwe mu bikorwa umwana avutse umugabo amaze kubona yuko koko hari ibyo adafite bivuze ngo icyakora iki kirimo ububwa bw'umugabo umugabo wa mugabo ushaka ari umwana reka wenda jyewe ndumva mu buryo bugaragara reka dusoze karo ubutumwa uha Belize uyu munsi ni ubuhe na mu butumwa buvuga ngo nasenge cyane kugira ngo Imana basi mutabare itabare Belize itabare Bowazi oya nitabare umugore umugore ni ubabaje naho umugabo we abibazwe kuko n'ubu bamurekuye reka mvuge niba ataranafunzwe nakiruka niba murekure ego akagaruka ntabwo bizaba byiza ahubwo icyaba cyiza jyewe namusabira nk'ukwezi kose arimo ukwezi kumwe kumwe basi kumwe kuko gereza y'umunsi umwe narayiriye ndayizi gereza uraramo ijoro rimwe ukajya ngo ni ukwezi ubwo rero ndibaza n'abantu bakunda umuryango wa Bowazi nibahe umugore amafaranga bamuha inoti ubundi icyo uvuga kuri papa Bowazi wanze gutaha ubukwe icyo navuga ariko akabuza n'umwana kuko wa Bowazi wa Belize bamubuje gushaka na Bowazi ariko mwemera ko ababyeyi aribo bahanuzi ba mbere babaho buriya umubyeyi nakubwira ngo uriya muntu ntumushake ukabirengaho ntuhabwe umugisha n'umubyeyi uzamenye ko urwo rugo nubwo wamara imyaka 20 ruzasenyuka abana benshi impamvu uri kubona ingo zisenyuka nta mubyeyi uri guha umugisha umwana we ariko umwana w'umunyabwenge abanza gutetesha umubyeyi kugira ngo azamuhe umugisha iyo amuhaye umugisha urugo rurakomera ni umuvumo w'ababyeyi bakurikiranye none wibwiye ko ari iki uwo bambitse ingofero si we wari uyikwiriye uwo bambitse ikamba ry'umubyeyi si we wari urikwiriye ubundi bashaka ngo rero ibyo buba bamaze kwica umuco ubundi bashaka uruhere ubwo bambitse ingofero ntibabaze ahubwo nibajye kubabwira baze babagire inama ya baba we mana ibintu birakaze reka turangire dusoreza dushimire cyane urakoze dushimire ababanye natwe tuzagenda turushaho kuganira kugira ngo bigende neza cyane update kuri iyi nkuru tuzagenda tuzibagezaho thank you